wabubeye Tadeyo uramutse uvuze ko atabyitayeho waba uri umunyabinyo Prosper uvuze ngo Prosper ibi byose abikora ngo kugira ngo Rayon Sport itsindwe waba wibeshye ahubwo barashuka ariko Tadeyo wahuriye he na Hussein akugiriye inama ntabwo uri mu bijyana mu buzima busanzwe kubeshya ngo n'umupira muhurira kuri stade na stade nayo agiyeho muri iyi minsi ari gushaka kugugurisha Rotif kandi nabyo ugasanga rimwe na rimwe no muri za Ferwafa niko babimeze amakipe hafi ya yose nuko abameze ntabwo abapampe baje kubera Rayon abapampe bahozeho amakipe yose bibaho kugera rero ubwo banditse ibaruwa gutya aba bantu nibemere ko wa mugani wa Ivan Minayerete hari urwego bagarukiramo mu kumenya iby'umupira hari urwego ngiye Frame ndeba mu mupira bose kandi utagira ngo ni uruhande rumwe cyangwa ngo uruhande rwa runaka nubona ndimo ndeba vision na Muhazi ukampamagara ngo nguriye nka ubwo ndimo ndareba vision na Muhazi ukanseka ntabwo nayirebye kubera mfana Muhazi cyangwa mfana vision cyangwa ndi kureba mu mukinnyi ngurisha ndi kuyireba nk'umunyamakuru kwireba nk'umunyamakuru rero bitandukanye uko umwagent areba bitandukanye uko umutoza areba bitandukanye nuko cameraman areba bitandukanye nuko umushoramari areba hari umuntu nakunze umuntu witwa Martin Rutagambwa muri ibi bintu byose bizurungutana Martin Rutagambwa ari barawohereza message imwe imwe bose isa agati twakabaye turi gushaka rutayiza mu abantu none reba ibyo twibereye reka nkubwire ukuntu mbyumva ngabo uru rwego rwitwa body umuntu abisobanuriye mu kinyarwanda ni inama y'ubutegetsi ngewe ndabibona mu buryo nka bubiri uburyo bwa mbere igihe cyose Rayon Sport yabayeho ivuga ngo hari FC ngo hari umuryango ngo hari ngo n'imena ibibazo nk'ibi ngibi n'undi byabayeho ubwo turi kugendera kuri experience yo muhahi sinareyo gusa na Kiyovu nushaka experience yigemo kuko umuntu yumva ngo ayoboye urwego rw'ubutegetsi aba yumva ko sometimes ari umutegetsi anafite power iruta niyo umuntu wirirwa yiruka inyuma y'ikipe ariko ubundi siko byakwiye kugenda ngewe rero kubera yuko muri Rayon Sport ibi bintu igihe byabayeho byatezaga ibibazo hari uburyo bwa mbere Paul Muvunyi urukunda kunda Rayon n'amafaranga n'uburyo ayifashamo haba mu bitekerezo ndetse n'amafaranga nabo bafatanyije muri board ntibafasha Rayon Sport ntibayisapotinga batari mu kintu bita organe supreme bakayisapotinga nk'abafana ba Rayon Sport njye ku giti cyanjye uburyo bwa mbere uru rwego rwa board rwavaho cyangwa rugakora nk'uko izindi bodies ubwo ni uburyo bwa mbere rwavaho ikipe ikaba ifite komite nyobozi iyobowe na Tadeyo cyangwa se inteko rusange yaba hakajyaho undi muyobozi ariko Rayon Sport ikayoborwa na komite nyobozi ikishyiraho inzego igashyiraho office igashyiramo abakozi bakora bagahembwa buri munsi abo bantu bakaba ari bo babazwa ubuzima bwa Rayon Sport cyangwa se niba uri no muri body ukaba wumva ushaka kuba umuyobozi wa Rayon Sport ukitokeza iyamamaze ujye hariya rwose ubwo ni uburyo bwa mbere mbona body kavaho babisese komite bagakora assemblée komite na board bakora assemblée Tadeyo na Muvunyi na Prosper bahatane kandi utsinda abandi bamuyoboke basupporting Rayon Sport ibyo soko biti muri Rayon Sport birashoboka ni uburyo bumwe numva icyo kibazo cyagakemutsemo uburyo bwa kabiri uru rwego supreme iyi nama y'ubutegetsi numva Rayon Sport bakora ivugurura amategeko cyangwa se bagashyiraho amategeko ku buryo uru rwego ruba nk'urwego ngishwa nama rukaba ari nk'urwego ngishwa nama ruri hariya ariko rutivanga mu mikorere n'imiyoborerwe ya ekipe kuko at the end uzasanga n'ubundi ekipe y'ingi y'umupira w'amaguru nta kindi kintu igira ekipe gusa nta bindi bikorwa erega nge ntekereza ko iki gitekerezo cya board ari ibi aya ma ekipe yamaze gutera imbere Nasser Al-Khelaifi wa Paris Saint-Germain imyanzuro afata harabo aha raporo Qatari Investment Group
hoya rega biroroshye hano dukora kuri radio ntekereza ko Florentino Perez ari perezida wa Real Madrid ariko afite board ariko iyo board ntishobora kumubwira ngo wigura Trent Arnold. Hano kuri radio DC na TV10 naho tugira board ariko ntabwo board yaza kuvuga ngo Hitimana nguzana ngabo cyangwa Kalisa Francis. Oya biri hano hari Muhirwa Deje wa Teledis Group niwe ubibazwa byose. Ubu Muhirwa byutse mu gitondo yavuga ati bari abakobwa beze muri DSTV ngiye kubazana hanga muri radio DC ida turamumanuka nara mu DSTV niwe muyobozi wabyo. No kuvuga ngo rero hakajyaho amategeko hakajyaho imirongo urwo rwego jewe ntirwitwa urwego rw'ubutegetsi kuko iyo rwumvise ko urwego rw'ubutegetsi rushaka gukora koko nk'abategetsi bumva ko n'ikipe muvunyi hari igihe yumva akavuga ati gihe Tadeyo nta n'icyo yambwira ndanamuyoboye ndanamuruta rukaba urwego ngishwa nama ruri hariya wenda banabishaka Tadeyo akajya baha raporo y'ibikorwa bya ekipe ariko nta kwivanga mu bintu biri tekinike nta kwivanga mu byo kugura abakinnyi nta kwivanga mu by'abatoza oya ibyo ni ibintu bireba Tadeyo nabo bafatanyije kuyobora Rayon Sport. Kibazo muri abo n'uburyo bubiri bo nabo guhitamo bagakora sambure. Wese abashaka kugira ijambo ku ekipe ikubakwa. Wese agomba kuba abashaka kubigira ijambo. Kandi ubwiye ko atagomba kugira ijambo birangira agishyamba. Ko ngiye numvise ngo umuntu ayobora Organe Supreme ngo arajya ngo mu bintu ngo byo kujya ngo gushaka umukinyi ngo mwataka. Mba numva ari ibintu biri cheap arenze. Kumva ngo Paul Muvunyi ngo yagiye ngo gushaka ngo umukinyi mba numva ibyo bintu birenze nta nana kwe kubahuriye nabyo. Ikindi birinde ibintu byo afere zo kuzana umukinyi birinde ibintu byo ku ruhande uyobora Organe Supreme bareba umuntu bari ibintu biri cheap bareba umuntu ufite ubushobozi bwo gukora iki ufite ubushobozi bwo gukora ikintu runaka niba ari muri recruitment niba ari mu mafaranga niba ari muri event uravuga umuntu uri qualifié cyangwa wabigaragaje narigize ngo ugiye kuvuga ngo nk'ubu kuvuga mu president nangize ngo ngashaka umuntu ufite ubushobozi mu boss oya ubushobozi kuri Rayon Sport nta muntu ufite ubushobozi bwo kuba yayibyimba rumwe ntawe ikindi ahubwo icyo nashaka kuvuga tugende no kuri ibaruwa ni byagaragaye no mu biro bya Tadeyo Rayon Sport rega tuba tuvuga na gutya umenye ko ifite ibihanga mu miyoborere cyane ibiro bya Rayon Sport nta kintu bivuze ejo twavugaga umuyobozi witwa ko ayoboye ibiro bya Rayon Sport utagira kontaro cyane Liliane nabyo ni ikibazo gikomeye uhembwa miliyoni 2 atagira ibiro ibira bifite ahubwo atagira amasezerano atagira amasezerano cyemeza ko ari umukozi wa Rayon Sport ibyo ni ikibazo kabisa kandi ibintu amafaranga yose miliyoni n'amamiliyoni anyura mu biganza bye oya Rayon Sport mu kwezi ni Rayon Sport ikorera mu tubari dutandukanye amakuru ubu yabona munakayagwa ari umuseriveri cyangwa ari akakubwira atari gusimbukiye ahangaha wahahurira nabo bagiye gusinyisha niyo Rayon Sport ikindi nabwira Prosper ibyo ni ibintu biri demode byarenzweho Prosper n'umugabo wubashywe kandi nawe wiyubashye kuko afite amafaranga na profile rwose n'umuntu abantu benshi bubaha ariko kuvuga ko uri vice president nyine ko buriya ikipe ya Rayon Sport inamuka ikinye championnat ikarangiza umwaka w'imikino iri trothless nta gikombe na kimwe ifite mbere kugira ngo abantu baze kukureba we Prosper ngo uri vice president ushinzwe ibya technique abantu bazaza kukureba ariko ibintu byose bazabyegeka kuri Tadeyo reka Tadeyo afata ijambo niwe president w'ikipe ni ubazwa niba ari n'urwego ruzabaza inshingano za ekipe ubuzima bw'ikipe ibitagenze neza bazayibaza Tadeyo ntibazayibaza Prosper wowe utanga amafaranga kubera ko urumure yukunda Rayon Sport tugaruke mukanya umunsi uzumva abantu bashyira u Rwanda mu bihugu 4 bya mbere byihuta mu iterambere muri Afurika dore icyo bazaba bavuga mu mwaka wa 2002 ingengo y'imari yari miliyari 228 uyu munsi ni miliyari 500 z'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro 22 muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere ubukungu bushingiye ku bumenyi buzahanga imirimo itari munsi ya miliyoni 500,000 iyi ni imirimo igenewe abafite ubumenyi bukenewe ku isoko ry'umurimo mu gihugu hari ibigo na za kaminuza zitanga ubumenyi bukenewe muri iyi mirimo ku isonga hakaza kaminuza ya East African University Rwanda iyi ni nayo itanga abanyamwuga benshi mubona bakora muri za hoteli mu gutunganya amafilme gukora mu nganda
mu bitangazamakuru bitandukanye, ndetse izo mpuguke mubona mu mabanki no mu bigo by'imari abenshi babyize muri East African University Rwanda. Iyi kaminuza yigisha amasomo ari ku isoko ry'umurimo uyu munsi ndetse n'igihe kizaza mu mashami arimo leisure, tourism and hotel management, film making and film production, mass communication, business studies, industrial art and design, education muri history, geography, mathematics, computer and mathematics, physics. East African University Rwanda kandi inatanga amasomo y'igihe gito azwi nka short courses nka animation and motion graphics, arts and innovation design, culinary arts, film making and film production, leisure and tourism, logistics and supply chain management, multimedia journalism ndetse na room division. Banatanga professional certificate ya CPA na ICDL. Ushobora kuba utari ubizi ariko 92% by'abize muri East African University Rwanda uyu munsi bafite akazi binyuze mu bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye. Kwiyandikisha bikorerwa ku mashami yombi ya East African University Rwanda ku cyicaro gikuru i Nyagatare cyangwa se ku ishami ryayo rya Kigali i Remera ku Gisimenti cyangwa se kuri wa#EAUR@rawa. Hamagara 07 86 97 66 cyangwa 07 82 31 0262. Ikirungo amatima ni ikirungo cyiza cyane cyabafasha mu gihe muri gutegura amafunguro. Ni ikirungo muzanirwa na Groupe Limited, kiri mu bwoko bubiri, gikoreshwa mu isosi itukura inyama n'amafi, n'igikoreshwa mu mboga rwatsi nk'isombe. Udafite ikirungo amatima kikorera isosi nziza cyane. Abakeneye kurangwa kandi mwasanga mu mujyi wa Kigali mu isoko ya Nyarugenge, mwadamwa kuri 0886633993. Ikirungo amatima, uburyohe bunyuze umutima wa mama. Umva byose by'ibibazo Skol ntako ibitagize. Skol irakubwira iti shaka umukinnyi umuzane. Ubwo rero ibyo twavugaga rwose Skol ariko reka tonse twibutsa abantu ko Skol Lager. Skol Lager, Skol Pars, Skol Malti, Virunga Silver, Virunga Mist, Virunga Gold. Ibyo ni product za Skol ariko zisembuye. Umwihariko wayo no sugar added. No sugar, nta sukari yongerwamo. Hari n'amazi ya Virunga ariko sparkling water cyangwa se gazeze, hakaba n'amazi asanzwe ya eau mineral cyane rwose, mineral water ari hakabara k'ubururu, ariko hakaba na panache ndetse na maritona, ni nka fanta za Skol. So ibinyobwa bya Skol mu gihugu hose rero birahari. Twarimo dusoza tuvuga ko rwose niba uri vice president ikintu wemerewe wenda no gucalenginga umuyobozi mukaganira, hari ukuvuga ngo nanjye ngo nafata umwanzuro ngo kandi ngo mugomba kubyemera. Ibyo ntago ari ko bimeze. Prosper wowe uri vice president nyine, uri vice president, hari impamvu utari president. Ese kuganira kubera iki bitaza mbere? Kumva ko utanga amafaranga menshi kandi ngo kuyatanga kubera ko ukunda reyo. Ariko se kuki komite zose ushwana nabo abantu wungirije? Watowe wungirije Gacinya murashwana, wegura mbere. Kubwa Muvunyi ntigeze kungiriza. Byaromorero. Amaramo igihe gito aragenda. Kubwa Muvunyi ibyo byari. None no kubwa Tadeyo tuzi utagira n'amagambo menshi utavuga. Rega na wowe Yezu yari hafi aho ngaho buri ari mu bantu basigaye mu gihe abandi bose bari ku ruhande. Tadeyo nawe ugomba kwiyempoza nka president, aho ugenda kwemera. Ariko agomba kubikorana ubwenge. Agomba kubikorana ubwenge. Ntabwo azaca ikiboko, ntabwo azafata ndembo nka Jean Fidel. Jean Fidel yafashe ndembo mu nzove. Yiruganga na Patrick na Gacinya. Bwana birukanganye. Gusa hari uburyo iyo uri president ububizi ko ibintu ari wowe ugomba kubibazwa. Hari aho nawe ugomba kugira igitsure. Nahuze no kuvuga ngo reka ngo ntiteranya na Prosper, ngo ntiteranya na Muvunyi, ngo ntiteranya ngo na Mishinga. None se finally birarangira kuyobora ntabwo kwigisha ariko nawe Rayon Sport ni urwego rukomeye cyane. Rayon Sport ni ikintu kinini cyane.
gisaba rimwe mu gufata imyanzuro ikakaye na Prosper na Gacinya bagomba kubyumva ariko umukinnyi winjira umuntu wa muri mbere Rayon wo kuganira ni Muvunyi ni Tadeo mwebwe muri komite nimureke ibyo bindi by'abapampe bo ku ruhande mubigisha inama abatekinisiye cyangwa se mubigisha inama muri hamwe. ariko umusaruro wa Rayon Sport wose ubazwa Tadeo, ntabwo ubazwa Gacinya, ntabwo ubazwa Prosper, ntabwo ubazwa Muvunyi, ubazwa Tadeo imbere y'abareyo. Buriya Tadeo bazavuga ko yaferinze, ntabwo bazavuga ko ari Muvunyi waferinze cyangwa se Prosper. Arega niyo mpamvu n'umusaruro iyo wagenze neza mu ibitekerezo mu mafaranga. Ubu 2015 kugera 2017 Rayon Sport twaramo Peace Cup igatwaramo n'icyamahoro. Hari umuntu uvuga ngo ngarambe yatwaye igikombe, yari umuyobozi wa bodi se. Igikombe cyatwawe na Gacinya. Ibikombe 2 Rayon Sport yatwaye ku bwa Jean Fidel, niwe byitirirwa. Jean Fidel ibikombe bya Super Coupe n'icyamahoro. Gacinya yayoboye Rayon Sport ari perezida, yatwaye shampiyona, atwara igikombe cy'amahoro. Ibyo bintu biramwitirirwa kubera ko ariko ntabwo akiri perezida, yari umuyobozi wa board. Ariko ntabwo akiri perezida. Hari uwitwa Kimenyi Vedaste wari umuyobozi w'umuryango wa association. Yes. Abo bantu ntabwo babyitirirwa. Icyo kibazo nacyo kiracyagaruka. Kumva Muvunyi yabaye perezida, ari kumva n'ubundi akiri perezida. Gacinya yabaye perezida atwara ibikombe, ari kumva Tadeo ntacyo yamwigisha, ntacyo baganira, ahubwo Tadeo agomba kumwirukaho. Ariko nanone na Tadeo mugarukeho. Tadeo twagera Yesu president, turakwemera. Ikintu cya mbere Tadeo agomba gukora, nawe ni engaging abo bakorana. Nawe ni engaging abo bakorana. Niba ari umwanzuro bafata, habe deba. Aya ni bose. Burya komite ni bose, komite executive ikintu bivuga se burya hitima. Ijwi rya president rishaka kubarwa nkabi. Agira icyo yisumbura kubo bakutoranywe. Ariko imyanzuro ntiwajyaga mu nama za muri komite executive. Ntiwajyaga mu nama za Uwayezu. Ntiwajyagamo, ntiwari ugikora muri Rayon Sport. Uwayezu hari igihe yahagaramaga akavuga ati ariko Adrien ndumva binasobanuye ari we uri mukuri. Cyangwa se ejo namenye Patrick ndi kumva ari uri mukuri urakira. Ibyo rero ubundi yo mwicaranye birakemuka rwose. Ariko hagiye ku ruhande kandi bikaba ibintu bireba abamo baricaranye se inshuro nke, bikaba ibintu bireba equipe je kuzamo ngo ndi ku ruhande rwa runaka kubijyanye na transfer, cunga ibitekerezo by'umuntu. Ubundi se ngabo umukinnyi yinjiye muri Rayon Sport, ninde wanyu mutanga go ahead yo kumusinyisha amasezerano? Ni Tadeo. Umuntu usinya kontra ni Tadeo. Nese abandi bari mu biki? Umuntu usinya kontra ni Tadeo. Uzi ikibazo hano kiri se nukumenya uwo wizera. Reka nk'urugero, wari watanze urugero kuri Jean Fidel. Ura Jean Fidel yareremereye Patrick ibintu byose. Patrick yabyuka mu gitondo kumva arashaka kuzana Nyakagezi muri Rayon, yari bumuzanye. Dusabe Jean. Iyo bishaka yari bumuzanye. Jean Fidel yari yizeye ko Patrick azi ibintu by'imipira. Jean Fidel nta mukinyi. Ahubwo ikintu cyabaga hari igihe byashyuwaga ariko wakazanye Clement, wakazanye runaka. Jean Fidel akavuga ati uyu mukinyi abantu bose bamuhurijeho, kandi Patrick akaba ari ipiyo ntoya, profile ye ikaba ari ntoya, reka ngiye mwihamagarira. Kagiye bari gihe twivugana ari ngiye mwihamagarira. Ariko bamara kumvikana principe agahita gwa Patrick asigaye gukurikirana icyo kibazo. Nuko nguko yabagaho. Ntabwo ndimo mvuga ngo babeho mu buzima bwa one man team nk'ubwa Jean Fidel, ko nabwo bufite defo zayo. Bufite defo kandi nyinshi. Arega ibi ni abareyo ntibumve ngo ni muri Rayon gusa biba kutumvikana ku kintu runaka. Mu rapera hari ibyo batarimo bumvikanaho. Ariko baricara bakabidebata bakageraho bahuriza. Nibashaka bashyiraho n'uburyo bwo kubitorera, bakageraho bahuriza. Muri komite niyo mpamvu batora batanu. Hano mu rukiko ntabwo ibintu byose tubyumvikanaho. Icara hari turicara mu nama tukageraho duhuriza. Okay, abatekinisiye baravuga iki? Ni irambona twashyizeho. Ubwo niwe twizeye. Ubwo niwe Patrick wayo. Umutoza uzamutoza aravuga iki? Umutoza tumushyiraho kuri telefone aravuga iki? Okay, turumva bijya kwegera. Hanyuma twebwe baraha turamwemera. Oya Jesse mwemera kubera impamvu izinize. Ariko gihe ndumva nagerageza ndumva namwe tubitore. Ijwi rya president riba rinini kurusha rya bagenzi be. Ariko agomba kuba kukonsilita bagenzi be bakorana. Gusa kuri ubu je sinumva ko Rayon Sport iri mu bihe byo kuguma muri izi ntambara, uyu tumweguze, uyu tumwe. Ahubwo bakabe bareba ahantu bicara niyo hashaka we kuri cya kirahure. Babiganireho, birangire babiho umurongo. Ubwo basanzwe ari inshuti rega. Komite ya recruitment
usanga n'ibyo bari gupfa bigatari bareke n'ibintu gukwepana birafatika. bareke gukwepana kumara igihe batabonana nibyo biteza ibibazo. Cyakora numvise ko komite executive ejo yarabonanye, ejo hashize bakoze inama yo kureba uburyo babicuruzwa kuko birabareba, yari ahari, birabareba bose. Rega niba bavuze ngo muri audite haragaragaramo ikibazo iki n'iki, ubwo iyo komite birayireba, nubwo zitukwamo nkuru, nubwo byitwa kariya Tadeyo nyine. Ejo bakoze inama, reka tuze kureba ikiri buze kubivamo. ariko nubwo turimo tuvuga ngo babahuze, hano ubundi urareba ugasanga ibibazo bikomeye by'ingutu bijya binangiye cyane biri muri Excom, biri kwa Tadeyo, biri kwa Gacinya na Prosper, niho bikomeye cyane kuko burya Muvunyi na komite ye wenda usibye abo bandi bari munsi ye ashobora kwicara agahuza na Prosper, agahuza na Tadeyo, agahuza na Gacinya. Ariko aba bandi iyo yavuze ngo wazanye uyu ngo nanjye ngomba icyo nemeranyaho nawe nuko Rwagacondo na Murenzi Abdara n'intege zabo ntago bakwica ibintu byinshi nk'ibyo Prosper yakwica, cyangwa nk'ibyo Muvunyi yakwica, nk'ibyo Tadeyo yakwica. Hari abantu ubona Tadeyo ashobora no kuba ati Rwagacondo rwose tuza nta mukinnyi uri buzane. Rwagacondo kugira ngo agire intege byasaba ko aca muri Muvunyi kandi akabyumva, kereka agiye kubyumvisha Muvunyi. Yitwaza imbaraga zunze. Wenda ashobora kudiringa yitwaje reyo ayo mafaranga bakayamuha y'umushinga runaka cyangwa y'umuterankunga. Ariko Muvunyi aramutse atabyemera utagira ngo yabikora. Muvunyi yiye pronounce akavuga ati we Rwagacondo ntuzongere kujya muri ibi bintu. Nje byantunguye mu minsi ishize. Ntabwo yabikora nawe. Ubwo numvaga ari company babwiraga ngo aya mafaranga kutayohereje, ati narayohereje. Ari hese. Ari kuri konti ya board. Ngo ari kuri konti ya board. Suyo ni ikipe. Ikibazo urumva kwera ikipe buryo iyo bawemo konti ya board se. Tadeyo, ibiro byawe birakeneye mu bigendanye n'imiyoborere. Rayon Sport igira kashe na board ikagira kashe yayo. Oya. Bagira impuzima kashe ya Rayon Sport. Aho rero nubwo ko amafaranga yakwe kuba yaragiye kuri konti ya Rayon Sport. Kandi ubwo ngubwo wumve hari ku kigero cyo hejuru ya 50%. Rayon Sport yaratangiye gutegura Rayon Sport Day, umunsi w'igikundi. Abafatanya ibikorwa bagomba kuza kwamamazamo naming right birashoboka cyane ko izaba yitirirwa kampani runaka. Iyo ndekitirirwa kampani runaka. Hari kampani yari maze kutangira kwitegura kubigura, ekipe bazakina yatangiye kwipanga, ibintu byose bari batangiye kugira. Ikizabaho rero nuko azumvikana n'umwe undakaza akabata, ariko wumvikanye n'umuntu utari we nawe akabivamo. Nuko byagenze rega muri Rwanda Premier League ejo bundi nibwo bari bafite umuntu agiye kubaha amafaranga muri award, amafaranga menshi. Yumvise ibyo bintu byose byazabugesera n'ibikera bati babanze mu bikemura, amafaranga arayabima kandi amafaranga afatika. Ahantu hari akavuyo nuko bigenda. Ntabwo kampani y'umuntu uri serie yakwishimira kwiyasosiya n'abantu yazabugesera. Ebira bya Rayon Sport na Bugesera birimo amabuye. Muri Rwanda Premier League yari ifite kampani barangizanyije igiye kubaha amafaranga. Muri iyo champion nakavuyo gusa. Bababwiye ngo ya mafaranga se ko ibihe bigeze. Bati mubanze mukemure biriya bibazo bya. Ariko sha Rayon Sport nibona umwanya igigurira score igigurira ka score. Uburyo babana mu bibi no mu byiza bikubitana hasi beguka. Score na Rayon barimariye uko bigaragara. Ubwo twari twavuze ko turi buze kubirambura uyu munsi, ariko umuzini uwo nguwo twe tuvuga kugira ngo twemforme dufashe hafi amasaha bisobanura tubabwire ibiriho, ariko n'inama twazitanze.